Red Blue JD. Ndabasuje mwese mudukurikira. Nge nitwa Mupenda Joel. Yen Red Blue JD. Icyo tubasaba ni ukudutega amatwi ndetse no gukanda handitse subscribe kuba tarabikora kugira ngo tujye tubana byoroshye no mu bindi biganiro. U Rwanda rwagiye rutegekwa n'abami batandukanye kuva rwabaho kugeza ubwo abanyamateka babagabanyijemo ibyiciro bitatu bikurikije ibihe. Ibyo byiciro ari by'abami b'ibimanuka, abami b'umushumi n'abami b'ibitekerezo. Abami b'ibimanuka ni abakomoka kuri Shyerezo, mu gihe abami b'umushumi ari abatazwi igihe bategekeye n'ibyabaye ku ngoma zabo, naho abami b'ibitekerezo ni abami bazwi neza igihe bategekeye n'ibyabaye ku ngoma zabo. Abami b'ibimanuka bahera kuri Shyerezo bakagera kuri Kazi, naho abami b'umushumi bahera kuri Gihanga cyahanze inka n'ingoma maze bakagera kuri Cyirima wambere rugo. Bwa nyuma na nyuma abami b'ibitekerezo ari nabo ba nyuma bahera kuri Kigeli wambere Mukobanya bakageza ku mwami wayoboye u Rwanda bwa nyuma ariwe Kigeli wa gatanu Ndahindurwa. Ibi ni byo bitugejeje kukurebera hamwe amateka y'umwami wambere w'umushumi Gihanga wambere Ngomijana, umwami ugaragazwa nk'uwayoboye u Rwanda bwa mbere ahinga mu mwaka w'igihumbi na 1991 kugeza mu mwaka w'igihumbi n'ijana na 2024. Uyu mwami witwa Gihanga avugwaho byinshi kandi agafatwa nk'umuntu ngo wahanze u Rwanda. Gusa umuntu ashobora kwibaza niba mbere yaho nta Rwanda rwabagaho. Iyo umuntu ahereye ku mateka y'abami b'ibimanuka bivugwa ko bakomoka mu ijuru, usanga bavuga ko baba baramanukiye bwa mbere mu mubari ahagana mu burasirazuba bw'u Rwanda ahitwa ku rutare rwa Kinani, aho baje basanga hatuwe kandi hategekwa muri icyo gihe n'uwitwa Kabeja wo mu bwoko bw'abazigaba. Uyu mwami witwa Gihanga niwe ntangiriro y'ubutegetsi bw'ingoma z'Inyiginya, ni nawe washyizeho gahunda y'igihugu gitegekwa n'abami. Mu ntangiriro z'ubutegetsi bwe Gihanga nta ngoma yimanye, ahubwo yategekeshaga ibindi birango bibiri ari by'inyundo, tutibagiwe n'igikoresho cy'umuziki cyitwa urusengo. Ibyo gushyiraho ingoma nk'ikimenyetso cy'umwami ngo yaba yarabizaniwe n'uwitwa Rubunga, nawe abikopeye mu bucurabwenge bwakoreshwaga n'abitwa Barenge, abarenge bakaba abasinga aribo bitwaga Basangwa Butaka. Ngibi byakumvikanisha ko Abanyiginya basanze Abasinga bategeka kandi akaba aribo bari mu gihugu mbere y'uko iriya ngoma Nyiginya iza kurutegeka. Ingoma ya mbere yakoreshejwe n'ubutegetsi bwa Gihanga yahawe izina rya Rwoga, bituruka ku ijambo kogera cyangwa se kwamamara. Rubunga wayizaniye Gihanga niwe wakunze kwitwa Mwungura, ari naho banakomerezaho bagira bati ni Mwungura wunguye ingoma ubwiru, akaba nakomokaho n'umuryango w'abatege, bituruka ku izina ry'umwe mu bakurambere babo witwaga Nyabutege. Ikoreshwa ry'ingoma nk'ikimenyetso cy'ubwami bwa Gihanga ngo ntiryakuyeho burundu ikoreshwa rya biriya bikoresho bindi byakoreshwaga mbere ari by'urusengo n'inyundo nk'uko amateka akomeza abigaragaza. Urugero rwatangwa n'uko ibwami bamenyeshaga icibwa ry'umuntu runako cyangwa se umuryango runaka, ariko mu buryo butari burundu bakoreshaga umurishyo w'ingoma. Mu gihe iryo cibwa ryemejwe mu buryo bwa burundu, baritangazaga bakoresheje urusengo, ni ukuvuga cya gikoresho cy'umuziki. Nubwo hashidikanywa niba Gihanga ariwe wahanze u Rwanda cyangwa atari we, ngo ntibikuraho kuba yarabayeho, kuko kubaho kwe kugaragarira ukuntu uruhererekane rw'abamukurikiye mu butegetsi bamwubahirizaga, kandi ugasanga mu ntekerezo zose agarukamo nk'uko amateka bigaragaza. Iyo umwami yageraga ku butegetsi yubakishaga ingoro ye, ariko iruhande agashyiraho n'ahagenewe kubahiriza umukurambere Gihanga, ariho bitaga urukamishirizo. Uretse n'ibyo kandi ngaho umusezero cyangwa se imva y'umwami wa Gihanga yari iri ku gasozi ka Muganzi ya Kayenzi, ngo naho hakorerwaga imihango yo kumuterekera. Ahangaha ibwami ngo bakaba baraoherezaga abiru by'umwihariko bo kuhakorera imihango yabugenewe. Habaga kandi indi mihango yamukorerwaga yari ishingiye ku nka, ikaba yarakorwaga n'abo mu muryango bita Baheka. Umutware wabaga turi Runda ndetse akaba yarafatwaga nk'umwiru mukuru w'inka. Ntawakwirengagiza ubwoko bw'abatsobe nabwo ngo bukomoka kuri Gihanga, kuko nguwo bakomokaho witwa Rutsoba ari umuhungu yabyaye hanze. Uyu muryango nawo ukaba waraje kubaho ibwami kubera imihango y'ubwiru wakoraga, dore ko ngo banagiraga ingoma yabo yitwa Rwamo, naho umurwa baturagaho ukaba wari ikinyambi muri Runda. Umuryango w'abatsobe wari ufite agaciro mu butegetsi bwite bw'igihugu kubera ko bari bashinzwe imihango y'ubwiru ijyanwe n'umuganura, bagatura mu karere k'Ubumbogo, biherekejwe no kugira umutwe w'ingabo bayoboraga witwa Gakondo, maze ukaba ukomoka kuri Gihanga. Ikindi kivugwa kuri Gihanga ni uko igihugu yategekaga cyarengaga imbibi z'u Rwanda tuzi ubu. Ibi bigashimangirwa n'uko ngo ku butegetsi bwe bwagiraga hakurya mu burengerazuba bwa Kongo aho bitaga Bunyabungo,
ndetse nahitwa Buhinda Ngoma hakurya muri Rucuru. Ahandi hagaragara ibirari by'amateka bishobora kwemeza ko Gihanga yabayeho ni mu majyaruguru y'u Rwanda hitwa Buhanga hagati ya Nyamutera na Nyakinama. Kubaza amazina y'uturere twa kera, aha hagaragara ibigabiro by'aho uyu mwami yari atuye, ariko umuntu akaba atakwemeza ko ibyo bigabiro bigihari maginga ya kubera ibikorwa by'ubuhinzi n'imiturire. Imwe mu mihango yakorwaga muri aka gace ni yakorwaga ku mfizi yitwa Rugira, bakavuga ko ngo yabanaga n'inka zitwa ingizi nk'uko abanyamateka babivuga. Iyi mihango ngo yaba yaratangiye ku ngoma y'umwami Yuhi wa kabiri Gahima, ari nabwo umutwe w'ingabo witwa Gakondo zatandukanaga n'izitwa Banga Kugoma, nyuma ababanga kugoma bakoherezwa kuba hariya mu Buhanga. Undi murwa wa Gihanga uvugwa mu mateka ni uwari ahitwa Nyamirembe cyangwa se ahitwa Humureho mu Mutara, aho uyu mwami ngo yaba yarageneye umuhungu we Kanyarwanda maze ngo azaba ari w'umusimbura ku ngoma amaze gutanga. Ku bijyanye n'ubuzima bw'urushako, nuko Gihanga yarongoye abagore benshi. Ikindi amateka agaragaza avuga ko Gihanga yagiye abyara abana batandukanye badahuje ba nyina, kuko nawe yari afite abagore benshi nk'uko byari bisanzwe bimenyerewe mu Rwanda rwo hambere. Umugore wa mbere wa Gihanga yari uwitwa Nyamususa, akaba umukobwa wa jana uturuka mu bwoko bw'abarenge. Ikindi bakaba barabyaranye Kanyarwanda Gahima, uyu Gahima wanamusimbuye ku ngoma. Gihanga kandi yarongoye Nyangobera ukomoka mu Bunyabungo, by'umwihariko mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo. Babyarana Nyakabungo Ngabo waje gutegeka mu Bunyabungo, ndetse arongora Nyiramiragwe babyarana Gashubi. Ni nako kandi Gihanga yari afite undi mugore w'inshoreke witwaga Nyirarutsobe, maze bakabyarana Rutsobe umukurambere wabo. Nyuma y'uyu mwami, u Rwanda rwakomeje kugira abami batandukanye. Amateka y'u Rwanda agaragaza ko abami bose b'u Rwanda bakomokaga mu muryango umwe wo mu bwoko bw'Abanyiginya. Iyo miterere y'inkomoko y'abami ikavuga ko umwami iyo yatangaga yagombaga gusimburwa n'umuhungu we, kandi bikaba bityo kugeza ku ndunduro. Ikindi kivugwa ku mwami nuko ngo umwana wagombaga gusimbura se ku ngoma yagombaga kuba yaravukanye imbuto nk'ukabiru cyangwa se abo twakwita abanyabwenge b'ibwami babibwiraga rubanda. Hari abavuga ko bitumvikana neza uko byagendaga kugira ngo umwana w'umwami avuka n'imbuto, ariko ibyo byari amabanga y'ubwiru nk'uko iyo nyito bwayiri. Umwami wimye yagiraga izina ry'ubwami, kandi umwami wimye yagiraga izina ry'ubwami hakiyongeraho izina rye bwite yiswe n'ababyeyi be. Umwami yahitagamo izina uko abyumva, akiha amatwara y'imitegekere uko abishaka, agashyiraho abatware b'intara z'igihugu, ab'ingabo, ab'ubutaka n'abandi, kandi akabikora uko ashaka ntawe agishije inama. Asaga mu mwaka w'igihumbi 576 kugeza mu mwaka w'igihumbi 609 ku ngoma y'umwami w'i Gasabo Kigeli wa kabiri Nyamuheshera, niwe washyizeho umurongo ngenderwaho nakuka w'ubutegetsi bwa cyami. Ashyiraho itonde ry'amazina y'ubwami uko azagenda akurikirana ku ngoma, tutibagiwe n'amatwara y'abo bami ndetse n'igihe izina riniri rizaba rigezweho. Iryo tonde ryabaga rigizwe n'abitwaga Mutara, hakaza abami bitwa ba Kigeli, hagakurikiraho Mibambwe, tutibagiwe na Yuhi, bigakomereza kuri Cyirima, Kigeli, Mibambwe na Yuhi. Ni ukuvuga ko buri zina ry'ubwami ryagarukaga buri ngoma eshatu, usibye Mutare na Cyirima zagendaga zisimburana. Ayo mazina yabaga afite icyo asobanura, by'umwihariko kijyanye n'amatwara n'inshingano umwami uzitwa iryo zina agomba kugenderaho. Twavuga ko ayo mazina yasobanuraga gutyo ukurikije amatwara yayo n'uko akurikirana. Harebwa uko Kigeli wa kabiri Nyamuheshera yagendaga yakurikiranya, habanzaga Mutare ari byo bivuga umwami w'amatungo. Iryo zina yarisimburanagaho na Cyirima, ariko bose intego n'amatwara yabo yaramwe. Umwami wabaga yimye iryo zina ariryo rigezweho, yagombaga kwita ku bworozi cyane cyane inka z'inyambo, dore ko arizo zari zigize ubukungu bw'igihugu mu gihe cyo hambere. Uwo mwami iyo yaterwaga yaritabaraga, ariko we ntiyateraga mbese ngo akore intambara. Izina ry'ubwami ryakurikiragaho ni irya Kigeli. Iri zina ryo rivuga umwami w'inkotanyi. Iyo iryo zina ryabaga rigezweho amatwara y'uwo mwami kuva yimye ingoma kugeza atanze, yari ayo kugaba ibitero byo kwagura igihugu no kwihimura ku bami babaga barihaye gusuzugura u Rwanda. Aha nk'uko bigaragara mu mateka, ba Kigeli nibo baguye u Rwanda cyane nka Kigeli wa kane Rwabugiri, umwami wahigitse amahanga kakahava. Izina rya gatatu ryari irya Yuhi, bikaba bisobanura umwami w'umuriro. Impamvu yitwa umwami w'umuriro nuko ku ngoma ye yagombaga kurinda ubusugire bw'igihugu, akaba umwami w'intagondwa ku buryo ntawe ashoboraga kuvugira igihugu cyangwa se abaturage bacyo. Yuhi yari umwami wagombaga kubungabunga umuco w'igihugu ku buryo rushaho gusakara muri bene we. Icyo gihe kandi hirindwaga ko hagira indi mico y'amahanga yavogera umuco w'u Rwanda. Ababikurikiranye bavuga urugero rwa Yuhi wa kane Mushinga, wanze kubatizwa n'abazungu nk'abandi bose, agasubiza ko aho kwitwa izina ry'abazungu yakwitwa izina ry'abasekuruza be, dore ko nabo bari bafite amazina meza kandi yuje ubutwari.
Icyo gihe yanze kwitwa izina ry'abatagatifu, avuga ko atakwitwa amazina y'abazimu b'abazungu, kandi hari ab'i Rwanda bo bazwi ko hari icyo bamariye igihugu. Mu kubishimangira atanga urugero rwa se Rwabugiri. Kwemera ubukristu kuri we byaragoranye cyane, kuko yavugaga ko Imana ze ari iy'i Rwanda naho iy'abazungu ntacyo ayiziho. Aha kandi bavuga umwami w'icyamamare muri bayuhi witwaga Yuhi wa kane Gahindiro, wabayeho ahasaga mu mwaka w'1746. Icyamuteye kwamamaragwa ni uko yari umwami w'umunyamahoro, bikaba bivugwa ko ku ngoma ye nta muntu n'umwe yigeze yica. Ubwami bwe bwabaga ari ingoma yuje ituze, umutekano n'ubugiraneza bwinshi, ngo niyo ngoma imwe rukumbi yabayemo amahoro n'ubwisanzure busesuye mu Rwanda. Ndetse ngo ibyo byatangirwa ubuhamya n'ibikomangoma nta mwete n'abarumunabe bari abo mu Gisaka yahaye ubuhungiro. Ubwo Rugeyo yari yigize igikomangoma zigama cy'i Burundi, maze agatera Igisaka. Izina rya kane ryari rya Mibambwe. Iri zina ryo ryavugaga umwami w'uburumbuke. Iyo iri zina ryabaga rigezweho, uwo mwami yagombaga kwita ku burumbuke bw'abantu, tutibagiye imyaka n'amatungo, igihugu kigahorana ubukungu butajegajega, bityo abaturage bakarindwa indwara z'ibyorezo n'ibiza zazengerezaga amatungo. Uwo mwami kandi nawe yagabaga ibitero ariko bitari byinshi. Ibitero yateraga ngo byabaga ari ibyo kunyaga inka zo mu yandi mahanga mu rwego rwo kongera izari mu Rwanda. Yanagabaga ibitero byo kugaruza kandi zabaga zaranyazwe n'andi mahanga, bikavugwa ko ibitero byo kwagura igihugu byahanini yabihariraga bitwaga ba Kigeri. Icyakora ngo mu gushyiraho amazina y'abami n'uko azajya akurikirana, ngo hari amazina yagiye akurwaho bitewe n'ibikorwa byakozwe ku ngoma zabo, cyangwa se kuba nta gikorwa kizwi uwo mwami yakoreye igihugu. Urugero ruvugwa n'urwa Ruganzu Ndori wakoze ibikorwa byinshi bikomeye bakagira n'ibindi bamwitirira, ariko ngo kuba nta mwana n'umwe we yabiraze, ikindi nta mwami n'umwe mu bakurikiye wigeze akora nka we, byatumye izina rye rikurwa mu mazina y'abami b'u Rwanda. Izina rya Ndahiro naryo ryakuwe mu mihango y'ubwiru bw'imitsi, ngo bitewe n'uko ku ngoma yariho mu mateka u Rwanda rwatewe n'amahanga by'akabura. Urugero nko ku ngoma ya Ndahiro wa kabiri Cyamatare, ubwo u Rwanda rwibasirwaga n'igitero cya Nsibura Nyebunga umwami w'i Bunyabungo. Icyo gihe Nsibura Nyebunga yanesheje Ndahiro Cyamatare umwami w'u Rwanda ku buryo bukomeye, biherekejwe no kunyaga ingoma ngabe y'u Rwanda bitaga Rwoga. Iryo zina Ndahiro ryakuwe mu mazina y'ubwami rero kubera iryo shyano ry'urupfu ryapfakaje u Rwanda rukanyagwa n'ingabe yarwo Rwoga, u Rwanda rukirenza imyaka isaga icumi muri ako kangaratete. Icyo gihe ngo haciwe iteka ko nta mwami uzongera kwitwa izina ry'ubwami rya Ndahiro. Ubusanzwe umwami yagiraga ububasha bw'ikirenga mu gihugu cye, yaricaga agakiza akagaba kanyaga. Muri make ubuzima bw'abaturage b'igihugu cyose bwabaga buri mu maboko ye. Ikintu cyose cyabaga ari icy'umwami, nka zari z'umwami, ubutaka bwabaga ari ubw'umwami, abagore babaga ari ab'umwami, abana babaga ari ab'umwami n'ibindi. Iteka yabaga yaciye ryabaga ari ihame nakuka rikubahirizwa kuva ku babyeyi kugeza ku bana, kandi abuzukuru n'ubuvivi bakabitozwa. Nje nitwa Mupenda Joel, ni nahansoreje ikiganiro cyacu. Iyi ni Red Blue JD. Abacuruzi bafite ibicuruzwa na serivisi nziza, ariko bafite ikibazo cy'uko abantu benshi batazi ubucuruzi bwabo. Hari icyo wakora, ibihumbi n'ibihumbi by'abanyarwanda bakarara bamenye ibikorwa byawe. Muri Red Blue JD bakwereka uko ubigenza ubucuruzi bwawe bukamenyekana, kandi n'abakiriya bakarushaho kukwegera no kukwizera. Bafotora ibikorwa byawe, bagasobanura ubuziranenge bwabyo, bakanabimurikira abakiriya. Bafotora abageni, bakanababikira videwo z'ubukwe bwabo kuri YouTube, ku buryo nta kibazo cyo kongera kubura amashusho cyabaho. Abaririmbyi babakorera amashusho y'indirimbo zijyanye n'igihe, bakanabafasha kumenyekanisha ibihangano byabo. Abantu basobanutse bamaze kumenya ibyiza byo gukorana na Red Blue JD. Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 53 55. Byigeze bikubaho kwitabira ibirori, inama cyangwa se ibindi bikorwa bikabuhari, ukabikurikirana kuva bitangiye kugera bisoje, ariko nyuma y'ukwezi kumwe ugatangira kwibagirwa bimwe mu bice by'uko uwo muhango wagenze kandi wari uhari. Niba urimo kureba aya mashusho, ni uko udashobora kwihanganira kureba amashusho no kumva amagambo atari meza. Turi miliyari 7 z'abantu kuri iyi si. Abarenga miliyari 4 muri twe dukoresha internet. Buri wese muri twe arihariye, ateye ukwe,
afite ibyo akunda ku giti cye adahuje n'undi wari we wese. None niba dutandukanye kubera iki twagira ubwoko bumwe bw'ibirori? Kubera iki inkuru zacu abantu bazi barakimwe? Ntabwo bikiribanga ku wari we wese ku uyu munsi Red Blue JD ari kompanyi ifata amashusho ikanayatunganya igakoramo inkuru cyangwa se ibyegeranyo bidashobora guhaza ijisho cyangwa se ugutwi ku wari we wese inshuro imwe. Red Blue JD ni inkuru yo kubara, ariko cyane cyane ni inkuru ivuga uburyo abantu bafata amafoto meza y'ubukwe n'ibindi birori. Inkuru y'uburyo babika amashusho y'ibirori n'ibindi bikorwa kuri internet, ubwo ukabubonye uburenganzira bwo gutunga amashusho yawe ubuzima bwose. Nta muntu nzi wakoze ibirori, inama n'ibindi bikorwa ngo areke gushimishwa no kongera kugira bya byishimo cyangwa se kwiyumva nk'uko yiyumvaga cya gihe. Ibi bikaba atagombye gusubiramo bya birori, ahubwo akabikesha amashusho n'amafoto yafashwe mu buryo bwiza. Umuntu wese uvuze ibirori bishingiye ku muryango no ku mibanire abavuze ubukwe. Uvuze ubukwe bwagenze neza, abavuze amashusho n'amafoto yabwo yafashwe neza. Uvuze amashusho n'amafoto yafashwe neza mu bukwe, mu nama no mu bindi birori, abavuze Red Blue JD. Red Blue JD ni indi nyito bakoresha iyo bashaka kuvuga filime mbarankuru zikozwe mu mashusho meza n'ubutumwa butava mu mutwe w'uwabwumvise. Hari ikibazo kimwe kirebana n'iyi ngingo. Ibi byose mwabikoraga mute Red Blue JD taraza? Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo, wahamagara kuri 0788 36 55 55. Red Blue JD.